Tariki ya 22 Mata mu 1994 ni umunsi wabaye mubi cyane by'umwihariko ku Batutsi bari bahungiye hahoze ibiro bya Komine Huye mu Majyepfo, kuko bishwe urubozo batwikishijwe essence. Ubwo bwicanyi kandi bwarakomeje n'ahandi hirya no hino mu gihugu. Urugero, Interahamwe zishe Abatutsi bagabo mu mpunzi zari zahungiye mu rugo rukuru rw'abapadiri bera ahitwa kuri Centre d'Etude de Langue Africaine Sela, munsi ya Kiliziya ya Sainte Famille. Ni ubwicanyi bwakozwe ku mabwiriza y'abategetsi barimo Perefe wa Kigali Colonel Tarcisse Renzaho. Mu Majyepfo ho, Abatutsi bahungiye kuri Komine Huye baturutse Mbazi, Maraba, Ngoma, Matyazo ndetse na Gikongoro. Abapolisi n'abasirikare bahagose iminsi itatu, amazi barayaciye nta ujya kuvoma, babanza kubicisha inyota n'inzara. Bigeze kuwa 22 Mata ahagana saa 9 z'amanywa, haje imodoka yuzuye abasirikare n'Interahamwe za ruharwa. Uwo munsi hishwe Abatutsi barenga 35,000. Bamwe batwikishijwe essence bahinduka umugina w'ivu, ryarayowe rishyingurwa mu gihe cyo kubashyingura mu cyubahiro nyuma ya Jenoside. Ku rwibutso rwa Jenoside rwaho hashyinguye imibiri irenga 42,000. Hari kandi Abatutsi biciwe isovu mu nzu y'ababikira no ku kigo nderabuzima cyaho. Bo bari bahungiye kuri monasteri y'ababikira baba Benedictine iri isovu no kuri Centre de Sante yabo. Umubikira wayoboraga iyo monasteri, Mukangango Consolata, bakundaga kwita Serge Retrid, na mugenzi we Mukabutera Julien Ser Kizito banze kubakira, ariko baranga binjira mu kiliziya ya monastere, abandi bajya kuri Centre de Sante. Bamwe bari bahungiye kuri paruwasi gatolika ya Rugango n'Igihinda Muyaga. Abari bahahungiye babarirwa hagati y'5,000 n'6,000. Ku wa 22 Mata ahagana saa 2 nibwo bagoswe n'Interahamwe zirabica. Hari kandi Abatutsi biciwe Gisagara mu murenge wa Kansi. Abo barimo abiciwe ku kiyaga cya Cyamwakizi. Abenshi babaga baturutse Nyaruhengeri, Huye, Nyaruguru, Nyamagabe no mu tundi duce twa Gisagara. Bageze muri Santere ya Gikore, Interahamwe zabanje kubaka ibyo bari bafite byose, zirababoha, hanyuma zirabashorera, zibamanura umuhanda wose ugana Cyamwakizi baboshye kandi bambaye ubusa. Bagiye babica umugenda, abageze Cyamwakizi barabatema babaroha mu mazi. Abatari bahwanye babakurikiye mu mazi n'ubwato, babatereramo amacumu. Aho hiciwe imbaga itabarika kandi imibiri myinshi ntiyashoboye kuboneka ngo ishyingurwe mu cyubahiro. Kuri uyu munsi kandi mu 1994 hari Abatutsi biciwe ku musozi wa Bibare muri Kamonyi. Umusozi wa Bibare uhereye mu mudugudu wa Nyenyeri, akagari ka Bunyonga mu karere ka Kamonyi, ariko kera hari muri Komine Kayenzi yayoborwaga na Mbarubukeye Yohani. Abatutsi bavuye muri Komine Rutobwe, Nyabikenke na Musambira bari mu bahungiye kuri uwo musozi, bahasanga Abatutsi bari basanzwe bahatuye. Igitero cyo ku itariki 22 Mata abaturage b'Abahutu n'Abatwa bakigiyemo bagiye guhashya Abatutsi bamaze iminsi birwanaho. Kimwe cyaturutse muri Komine Rutobwe, ikindi gituruka ahitwa Marenge n'icyaturutse ahitwa Mwiraro. Muri ibyo bitero abagore b'Abahutukazi ni bo babanje kohereza imbere ngo barwanye abo Batutsi. Abatutsi babanje kwirwanaho, noneho abicanyi batangiye gukoresha grenade n'imbunda. Bamaze gukoresha intwaro zikomeye, abaturage batangiye gukoresha intwaro gakondo bahuhura batari bashizemo umwuka. Kuri iyi tariki kandi Abatutsi bakomeje kwicwa hirya no hino. Hari nk'abiciwe Gisagara mu murenge wa Kansi, hari abiciwe ku musozi wa Nzaratsi mu karere ka Ruhango, abiciwe ku musozi wa Kabakobwa mu karere ka Huye n'ahandi. Uyu ni umwe mu minsi igaragaza ubukana Jenoside yakorewe Abatutsi yakoranywe mu gihe cy'iminsi 100.